akili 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 akili. Muraho abana, ngiye kubasomera inkuru nziza. Apipo nawe akunda gusoma ibitabo. Inkuru y'uyu munsi ni inkura. Ndashaka kuzaba umwarimu. Nzigisha abana gusoma, kwandika no gukunda kwiga. Ni inkura. Ndashaka kuzaba umuganga. Nzavura abarwayi kugira ngo bongere bamererwe neza. Ni inkura. Ndashaka kuzaba umutetsi. Nzateka ibiryo biryoshye mbisange n'inshuti zanjye zose. Ni inkura. Ndashaka kuzaba umunyabugeni. Nzakora ibishushanyo byiza byavamo amashusho asetsa abantu. Ni inkura. Ndashaka kuzaba rwiyemezamirimo. Nzashinga iduka rigurisha ibintu bifasha abantu kugira ubuzima bwiza. Ni inkura. Ndashaka kuzaba umwubatsi. Nzubaka imihanda, ibiraro n'inzu z'imiturirwa. Ni inkura. Ndashaka kuzaba umuvumbuzi. Nzahanga ibintu bishya bitangaje bizahindura isi. Ni inkura. Ndashaka kuzaba umubyinnyi. Nzataramira abantu hirya no hino ku isi. Ni inkura. Ndashaka kuzaba umuhinzi mworozi. Nzorora amatungo, mpinga ibiribwa ngaburira imijyi myinshi. Ni inkura. Ndashaka kuzaba umucuranzi. Nzandika kandi ndirimba indirimbo nziza, maze isi yose ijye iziririmba. Ni inkura. Ndashaka kuzaba umukinnyi w'umupira. Nzaba umukinnyi w'imena uhesha ishema igihugu. Ni inkura. Ndashaka kuzaba umukanishi. Nzakanika ibintu byose byangiritse. Ni inkura. Ndashaka kuzaba umushakashatsi. Nzavumbura ibintu byinshi bishya muri iyi si dutuye. Naho wowe, urashaka kuzaba iki nukura? Iherezo. Inkuru irarangiye. Mwayikunze? Naho ubutaha. Bye!